Amazi ari hehe? Papa. Amazi uzanye ari hehe? Papa. Amazi uzanye ari hehe? Papa. Amazi mubaza. Umva nyine. Amazi uzanye ari Subira uzana amazi vuba. Subira, subira mubaza amazi yaje utazanye amazi. Ngaki. Umwana. Subira uzana amazi. Ntuze kundarira mu rugo. Subira Ugize uzana amazi vuba. Papa. Subirayo uzana amazi. Aho wari kumwe nande? Eh, Narindi. wari uri kumwe nande? Irya mbere riracitse. Wari uri kumwe nande? Kumwe nande? Irya mbere riracitse. Nta, iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Nyoka kuvana hano, reka nkureke utaneza Satani. Nkuba Ugize ngo- amaso. None se wampaye ya telefone? Ntugere mu nta nubwo uzongera kubibona niba utera ubugore. Niba ari n'ibyo ngibyo, reka njye no kuyigurira ku iriba. Nguzana amazi, imyenda irekera aho. Kandi uratindayo, noneho ndagusanga, ndakwisangira. Uransanga hasi, urabura Satani. Ibyo unkorera se, urankorera ibiki, ko ibyo wari unkorera ari byo bibi kurenza ibyo wakankorera? Nizere ko wagiye gusa. Basi mbabarira, umpe telefone. Ni telefone yonyine, ndaza nyazanye. Ndumva nta kindi mfite kuvugana nawe. Wayamaye kuko pa wambabarira ukampa telefone. Bagiye kumata ikitoki. Ngo? Bagiye kumata ikitoki. Kiti cyoki? Ii. Kiti koti ni igiki? Nyine urabona iyi application bareberaho nka banda comedy, ba Voste comedy. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Niyo tuzajya turya se? Oya, tujya tureberaho bya byamamare nka banda comedy. Nagize ngo wenda Harimo n'igitoki. Igitoki. Harimo n'igitoki. Oya, amazi, n'amazi nushaka uyihorera, genda ubanze uzane icyo gitoki. Ni kinini se? Ubona ari kinini? Araza kuri telefone, niho kizi. Ese igitoki kiza kuri telefone? Pa, ntabwo ubizi. Ni iminota ingahe? Niya bibiri byaba bihagije. Igitoki? Kuko nyine urumva ni igitoki. Ehe. Kandi igitoki bayishyira ku isahani Nonese bakanayirya. ko numva igitoki, wenda igitoki ndacyumva, mu ibyo bindi bibanza cya kiti ni ibiki? Nyine urumva ni undi bavuga. Nibyo babirisha? Bakarisha, bashyiramo igitoki. Ibi bivanze n'amakaroni. Eh, genda utebuke. Utebuke reka, n'ubundi ntabwo mba nkwanga. Urabona ni ukugukebura. Ntabwo mba nkwanga, ntabwo wasitindijwe igitoki. Noneho amazi nyihorere. Ugenda ubanza uzane icyo gitoki, ariko nona Igitoki. Icyo gitoki si uvuze ko ugiye kuzana igitoki? Igitoki. Ngo n'amakaroni. Harya ahantu wagihinze? Nari ngize ngo nari nkubwiye ngo harya wakishyuye. Ugiye kuzana, wari ugiye kubikura, si umuryango wagiye kuguha igiti cyoki. Irya mbere rirancitse, warumbwiye. Impamvu watinze ntuzane amazi? Igiti cy'itoki. Ehe. Ni igiti cyoki bari bagiye kunshyirira hano nkayizana. Ntabwo ari ibyo kurya? Ntabwo ari ibyo kurya? Nari nkubwiye, urabona. Ntega amatwi kugira ngo nume Satani. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Tebuka mwana wawe, Ugiye, tebuka mwana ugiye, wawe, ndagukunda. Nutinda. Nanjye ndagukunda. Ugize ngo iki? Tebuka, ndagukunda. Allah Allah Allah. I want problems always. Jesus. N'akari agafuni ndakajyana, reka nsanze ari agatekino k'ubwenge, nako nkabanza nkagatwara. N'ubu busima yarye ntabwo ndagaze igira umwaka nsanga izo tarani koko ziriho. Urimo Satani. Boy, boy. Wabangutse se? Ndatebutse ariko. Twandagiraho gutya, bro. Ariko papa yarampitanye tu. Ukanda ku kanyenyeri nyine nguhereze ikintu cyose. Ahubwo ntabwo ikibazo ari ugukanda akanyenyeri, kamaye ingumi karahanyura. Yimusubiza. Nayimusubiza. Kose. Kuko Ntabwo yaba afite umwangara nawe ngo aba akiri ijuru, yimusubiza. Byadanje ahubwo se nisibye nije, waranakabije mwana. Sawa. Banza umeze zino rinete kugira ngo nkunde. Banza Nkanda ukande. Akanyenyeri nyine ndabyumva. Oya, banza uba uzimaye kugira ngo nkande Aho. Akanyenyeri. Kanda faster rero. Ahubwo Nuninze ndabivamo cyangwa nyongera amafaranga. Kandi wambwiye 30. Gira vuba nyine. 30 si wambwiye? Nyine gira vuba, mbwire nyine. Ngaho mbwiye. 079. Buretse gato, maze nkande ya mibare ibanza hajya bakanda 100. Hamagara ku 100 bagufashe. Mpamagara ku 100 bamfashe. Allo? Gira mbikubwire. Eh? Sha, ngaho mbwiye. The hairline for here, you go dey give me wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? 079. 079. 31. 30. Na rimwe. 32. 08. 08. 419. 469. Yego. Eh, yaje. Angahe? Si wambwiye 30? Mbanze numva ka SMS. God have mercy upon us. Jesus is Lord. Dushyira mu TikTok. Eh, mwe mo hano. Ko yijimye? Eh? Ko yijimye? Jesus. Ubonye zipfa kubigenza fresh. Ah, haraburamo akantu. Akahe? Ikintu ubwira ngo utize USB, ushake USB. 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 Ntabwo ndi kubyumva. Ujya kugenda ubiririmba. Eh. USB. Uwe. ZB. Ubwo uzagira umunwa kugeza ryari? ZB. Uwe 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 uwe. Genda ubanguke nyine, 30 wabimaye na telefone yawe, genda ubanguke. Reka turebe ino telefone yawe. Oya, genda, genda uhite ubanguka. Ni muke mbanga. USB, genda ubiririmba. USB, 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 USB. Wibeshya nk'isaba. Ariko ubundi sha, ibibone bibaho, tarani zirabimaye, telefone ndayifite, filime zacyo ndazifite, bakigiye kuzana USB, ari ikigo gifatafata. Umaze kubyimba. 30,000 wanjye nayimbwa n'undi munsi ahubwo. He shock you. Uwezi, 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 uwezi. Bayi we. Mukute mwagenda agiye kuzana igitabo, uzi ko ndakibona ko kubuza nabwo si tugiye kuburara. Umva pa. Ndumva dada. Payi. Karame karame. Ii, umva se. Cya gitoki kumenya cyawe kinini, ugize gushyira n'abagutwaza se? Oya. Ntabwo ari kukibasha. Ahubwo bantumye. Ariko uzi ubwenge nakubonaga wowe. Ii, bantumye. Bantumye kiseka. Wiwezi. Wiyezi. Wiwezi bi. Wiye wiwezi wiwezi. Wiwezi be. None se ngo kugira ngo aguhe icyo gitoki se? Nyine ngo ni ikintu gituma igitoki kimanuka. Ngo ni umuhoro ahubwo. Ntabwo njye mbyibuka ko ntabwo ari umuhoro. Yambwiye wiwezi be. I want problems. Wagenda rero wenda ko nawe nturi mukuru, wegenda umubwire ngo huwezi bi nsanze ntayihari, aguhe igitoki ukizane, noneho huwezi bi ejo tuzaba twayibonye tuyimuhe. Kandi ari imanura igitoki. Tuzamuha n'ebyiri. Ebyiri. Tuzamuha huwezi bi ebyiri. Wiwezi be. Ariko utabuca ukizana, reka mbe ncana imbabura. Ahubwo wowe urumva, genda uba ucana imbabura, ndaje. Kizane. Ahubwo Huwezi. biva nkubwire, sohora imbabura nkwereke tube tuyifate. Wagenda uzane. Ubanza usohora imbabura. Huwezi bi reka bwanjye kubije. Nyine sohora imbabura. I don't want peace. I want problems always. Jesus. Yizana ikibiriti ese ko numva ishyushye? Genda wowe, urasanga ntabikoze, genda wowe, genda, genda. Kandi Wowe. pasigaye ngenda ugasigara utetse. Ubwo uzagira umunwa kugeza ryari? Uretse kwifatisha, ahubwo wowe gutunganya ibyo mu nzu, ndaje. Ginga tebuka, nta kibazo. Turateka ibyo utaranabona. Ako se si cyiza huwezi bi se ejo umuntu nyayo. Wiwezi be twanayishyira aho bumva. Genda we, genda uzane, tebuka udasanga agucitse. Ntacyo, ariko imbabura ntuyifatishe pa. Mbese ntabwo ucyizeye? Oya, kukizana turayifatisha ntakizanye. Ihute mwana. Twanayicomeka. Noneho mbe noza amasafuriya, ndagukunda rega. Oya, ahubwo iyi myenda uyijyanye mu nzu. Uzabaze na mama wawe, ndagukunda ni ukuri, ndagukunda, nkukunda nkaho ari Ariko njye. kereka mama asubije kwa papa mukuru. Uriya mwana papa wawe mwihore we. Tuze papa mukuru ko bamwanga afite. Nzakugurira n'imodoka. Uza ngura imodoka. Genda ihute ukizane gusa. I Ubu kinini. Cya data. Want problems always. Jesus. Arabita isese. Bosi. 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 Allah. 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 Bosi. Phone yanjye zose arazitwaye kandi nagiye kumuha ngo ari amatikitoki. None se ubu ngo bagiye he koko? I want problems always. Jesus. None se ko yaramenga asigaye ahangaha ngo ninjye kuzana nuza ngo wezipe niba na wezipe nibi. Papa akaba ambwiye ngo tuza duhe igitoki none na phone yanjye arayitwaye. Gusa ntabwo arengeyemo hano we. Cyangwa arigitiyemo hano. Jesus. Ko na hano nawe ndeba. Ndebe ubu se arigitiye hehe? Wasanga agiye muri ibi bintuza nawe wasanga anyihishe. Ayiwe. Ese papa ndamubwira ngo iki ko nari mubwiye ngo ngiye kuzana igiti cy'itoke. Akanyira akaba afata hamwe ngo dufatishe mama nkubwiye ngo nabaretse imbabura turayifatisha nyuma. None ubu ngubu. Yewe. Ubu se igitoki ari bukimbaze koko ndamubwira ko twazanye igiti cy'itoke gute. Nawe yanze kumpa wezibe niba na wezibe ntabwo mbizi. None namukubitwe n'agace ka saa 8 ka saa 9 kakamuhitana none. Ukazagira umunwa kugeza Ntwariye na phone we.